ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we ararutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi kugukiranuka asoje urugendo arataha ibyago byose naza kurikire umwami Yesu ntacyamukisha iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru ntabwo zacogozwa n'icamugongo abazimubwira nibo baza ntibamugarura mu nzira y'isemo ijya mu ijuru abanzi be bose ntibamugarura mu nzira y'isemo ijya mu ijuru mukawe none kuzaragwa kuba witeka ave wabwowe imunyibore n'amaramanje pe
bose niwe wari Imana ishimwe cyane kandi rero kandi yarambabarira gira imbogore yamviriye amaraso yo mu mutima cyane kuko yancunguye Imana ishimwe cyane ibyiza yakoze mbifite nk'umufasha Imana ishimwe cyane iwe rero mu bintu byose bikomeye Imana ishimwe imibabaro yanjye yose niko ayiziho ahindura iyo mibabaro wanezeze Imana ishimwe kuko yumva amasengesho Imana ishimwe cyane kumana juru mfite abane Imana ishimwe cyane mu mwanya tuzabona umunezero Imana ishimwe mw'ijuru abera bazamurika izuba Yesu gaza twambike ikamba ry'ubugingo tumwitegure kuko azagaruka vuba Imana ishimwe cyane ijuru abera bazamurika Yesu gaza twambike ikamba ry'ubugingo tumwitegure kuko azagaruka Imana ishimwe cyane ndakumva amakuru y'umurwa uri kura atage ibyago kandi umucyo n'umwana w'intama umunsi umwe nzawinjiramo Haleluya niko mvuza impundu Haleluya zinshira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyamo umunsi umwe nzawinjiramo n'amarira bamuro wo murwa oya n'amuro bayoni n'ambara nta n'indwara ishobora kubayo umunsi umwe nzawinjiramo Haleluya Haleluya nuzuye ibyishimo Haleluya zinjira mu murwa Haleluya ndi hafi kujyayo
amababa y'imyenda yera babikiwe kambani zawe umusume nzabigera abazajya muri icyo gihugu bazaba bayimyenda yera babikiwe kambani zawe umusume abazajya muri icyo basaba bayimyenda yera babikiwe kambani zawe umusume nzakigera haleluya haleluya nagushidikanya mw'ijuru ari umunezero ntabwo baruba ijuru niringiye kuzinjira haleluya haleluya nagushidikanya mw'ijuru nawe yeningi imana bikwe
ke Yesu mwakire nawe. Haleluya, nje ninginga Imana ngwikwereke Yesu mwakire nawe, niko gusabira. Umva akangaka: numara kumwemera umukiza wawe, uhanye mu bandi ibyo yagukoreye, usabe n'Imana bahishurire Yesu, wahawe ubuntu wahawe nawe. Jye ninginga Imana ngwikwereke Yesu mwakire nawe. Haleluya, jye ninginga Imana ngwikwereke Yesu mwakire nawe, niko gusabira. ganirwa kuzabiteka jeniwa Yesu wacu ni heza tuzahurirayo udutanzeyo turi nyuma yawe. Haleluya, iruhukire tuzahurirayo tuzagusangayo ijwi rivuye mu ijuru riti hahirwa abapfa bapfira mu mwami umwuka nawatiye
bapfa bapfira umwami wabo umwuka nawatiye yewe rupfu we tudakwishima hejuru tukubaze duti urubori rwawe ruri he ubwo tuzaba tugeze iwacu ubwo tuzaba tugeze mu bwami bw'ijuru yewe yewe rupfu we yewe yewe rupfu we hari umunsi we hari umunsi tuzakwishima hejuru tunesheje isi we mukunzi wanjye Esther urabizi uru rukundo rwanjye ndagukunda kandi nzakomeza kugukunda nubwo bigoye kubaho mu buzima ntagufite nzakomeza kuzirikana isezerano ryanjye nawe kandi ndabizi aho uri niho heza mu by'ukuri nzakomeza kubazirikana wowe n'imfura yacu Ntwari Agasaromaya Greta nk'umuryango muri rusange twese turababaye kubwo kubabura wowe n'umwana ariko rwose dufite ibyiringiro yuko tuzongera kubabona mu bundi buzima mugire uruhuko ridashira turabakunda kandi nitutagwa isari tuzongera tubabone rwose twishimane turabakunda cyane yewe yewe rupfu we mwihangane dusenge ararutse inshuti ya Yesu ararutiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ariko mwami ntitureba imisekeye hano ubwo tureba imva ahubwo turareba igitondo cy'umuzuko bareba uko uzahishurwa uje gucungura itorero ryawe uje gutwara abera na mushiki wacu tuzibona turi imbere yawe maze utwambika amakamba y'uko twakwizeye niyo mpamvu uyu mwanya rero wanagura amarira yabarira abandi inshuti bayikanze ukayihumuriza ugakomeza uyu muryango ugakomeza itorero ugakomeza abavandimwe n'inshuti kugira ngo izo mbaraga izo mubiri abarizo zitwihanganisha kuva muri iki gihe cy'ubwirabure twamurikire mu mitima yacu maze natwe twishimiye urupfu twishimiye umubabaro uriye benshi gukiranuka asoje urugendo arataha umugeni wa Kristo inshuti ya kunze Imana mu gituza soje umurimo we asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse
ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma. Araruhutse soje imirimo ye, araruhutse inshuti ya Yesu ubushake bw'Imana, aruhukiye mu gituza aruhutse imiruho n'imihati, asinziriye mu rukundo rw'Imana. araruhutse, Araruhutse, araruhutse. nubwo amarira atemba ku maso yacu, imitima yacu irimbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe. humurizwa na Kristo, Duhabwa na Kristo, ntacyadutanya ko nawe, n'urupfu ntacyo rutadutanya nawe. zahumurizwa na Yesu. Duhabwa na Kristo, ko n'urupfu rutadutanya nawe. Araruhutse. Nimuhumure, komezwe na Kristo, urupfu ntirwadutandukanya nawe, tuzaruhuka. Nimuhumure, komezwe na Kristo, urupfu ntirwadutandukanya nawe, tuzaruhuka.